Wampaye amafaranga Cyane. Nyashora mu kigo, abana ntago batsinze. Ubwo ayo mafaranga nzayakwishyura bigenze bite? Urumva wowe nayakwishyura gute abana baranatsinzwe? None kuko abana baratsinzwe bivuze ko utagomba kunyishyura amafaranga Ni yawe? Igishoro ni ugushora ugahomba. Narashoye, umwana atahana bulletin ya zeru. Ubwo ni ukuvuga ngo twarahombye, nawe warahombye nubwo washoye. Noneho ubwo ubu bivuze ko amafaranga yanjye ubwo yashiriye mu bwenge bw'abana bawe. Ubwenge buke bw'abana banjye, ntabwo nakwishyura narahombye. Bisa nk'umwana yatanye bulletin ari uwa mbere, aba yanakugezeho nakubeshya, ariko amafaranga wampaye. None ngo yabaye wakangahe rero? Yakinze urugi, nakubeshya. Yatsinze umwana umwe, nawe yari yarwaye, ntabwo yakoze ikizamini. Ubwo rero urumva ntako atagize ngo abe umuswa, kandi ibyo ni ibintu bidukurikirana muri za karande wavugaga. Z'ubukene, zo Rwose, kudatunga n'ubuswa, amafaranga, n'ubuswa byose. No kwiga nigaga nabi. Rero ubwo buswa, ibyo ntabwo bindeba. N'ubundi habaho uwa mbere, hakabaho n'uwa nyuma. Wabona n'ishuri ryose abana bose ari aba Kimwe nk'uko habaho umuntu wishyura ideni, hakaba n'uryambura. Impamo ya Mungu. Ureruye. Amafaranga ntabwo nzayakora. Noneho birangiye uneruye, noneho ku mugaragaro bose Ku babizi. mahirwe mfite, uri umuntu w'umugabo, nta nubwo wajya mu bintu byo kurwana. Urumva yewe, ntunagende gushyiramo imbaraga ntazo mfite, ariko amafaranga ntayo nakwishyura, 1.5 miliyoni. 1.5 miliyoni, ubwo ngubwo kuba umwana yarabaye uwa nyuma, 1.5 miliyoni yanjye bihuriyemo? Ahubwo mba numva najya no kurega biriya bigo twishyura 500,000 magana angahe, umwana akaza ari uwa nyuma. Ni gute aba uwa nyuma wishyuye amafaranga? Ikintu gihari. Bakamugaburira akamera nk'uwo bahaze nk'igipurizo? Oya. Ikintu gihari, turitabaza inkiko da. Ikintu gihari, njye nshobora no kugurisha inka ngiye kuburana inkoko, kandi njye ndaza kubikora, c'est fini.